Yesu abonye amuri inyuma ngwino nguha akazi, amura uruhago rw'imyiya rw'abigishwa, amugira akoramo ntabure w'abigishwa. Yesu atubuye imigati, Yuda amurira mu mibare. Yesu atubuye amafi, Yuda amurira mu mibare. Barebye kubuvungukira, Yuda amurira mu mibare. Akomeza kumurira mu mibare, Yuda arashekerwa. Yuda arebye Yesu abona n'imari ifite abakiriya, abona abayuda n'abafarisayo barayishaka, bati duhe iyo mari Yuda, bati duhe iyo boro Yuda, twari twarayibuze idupangire. Yuda arebye abona hazavamo ikintu, tekereje amateka ya Yesu asanga bizemera. Bibwira ati ejo bundi bamufatiye ku musozi, bagiye kumuta mu manga baca mu myanya y'intoki. Ati nzajya mubereka bankubita inoti zishyushye nzikubita umufuka, nibajya kumufata bacike, niba mumbaza mbakobe niyabacitse, mureba hemwa ndangare mwe. Apanga uwo mushinga Yuda, afata ya mbere Yuda, agira ngo ibya Yesu bapfa kubitapfuna gutyo gusa, bimuvira mu mwaku wo kwimanika, bimuvira mu mwaku wo kwiyahura. Gukizwa nabi bitera umwaku, gukizwa nabi bitera umuruho, gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri. Yemwe bene data muze dukizwe neza. Bajya bababeshya ngo ibibazo n'indwara bikurwaho n'umweko n'imigindi cyuhagiro, abandi bakabaswayika bakabashyushya imitwe, ng'imyaku n'imikoshi n'akarande bikurwaho n'amazi n'amavuta n'imicanga byo muri Isiraheli no ku nyanja itukura. Bakababeshya ng'amazi yawumanuwe na Elisa arawumanura, ng'amazi yo ku nyanja itukura arebaho, amazi yo ku iriba ry'ikibeho nayo arimo imigisha, bakayavomera mu majerekani ngo